Nyagasani Yesu nabane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, arababwira ati, muri umunyu w'isi, ariko se umunyu wakayutse bawusubirishamo iki uburyohe? Nta kandi kamaro kawo kereka kuwujugunya hanze ugakandagirwa n'abantu. Muri urumuri rw'isi, ikigo cyubatse mu mpinga y'umusozi ntikihishira, kandi ntawe ucana itara ngo ryubikeho ikibo, ahubwo arishyira ku gitereko cyaryo, aho rimurikira abari mu nzu bose. Urumuri rwanyu niruboneshereze rutyo abantu, kugira ngo barebe ibyiza mukora, bakurizeho gusingiza So uri mu ijuru. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Hari ikibazo twakwibaza kuri uyu munsi wa Mutagatifu Barinaba, kandi amasomo matagatifu akaduha igisubizo, igisubizo gikomotse kuri ijambo w'Imana, igisubizo cya Nyagasani. Ni gute twatanga uburyohe bw'ubuzima n'ubw'ijuru, kandi tukaba urumuri ku nzira igana aho hantu, igana mu ijuru? Ni gute ubwo buryohe twabutanga nk'abakristu? Kuko Nyagasani Yesu Kristu ibyo adusaba, igisubizo ndetse n'icyerekezo cyabyo tukibona muri we uko abigenza. Kubera ko dukoranye dutandukanye, ni byiza ko tuzirikana mu byiciro byacu uko ubwo buryohe, uko urwo rumuri turukesha Nyagasani Yesu Kristu, maze aho turi hose tukaba abahamya nk'uyu Barinaba, kandi tukagaragaza ko twakurikiye Yesu Kristu, ari we koko uduha gutanga icyanga cy'ubuzima, maze abantu bakarushaho kunezezwa n'uko natwe tumeze nka Kristu imbere yabo, iruhande rwabo. Bityo rero nari ngiye guhera ku batoya, abato bakibuka kubera inshuti nziza bagenzi babo, inseko yabo igakwiza ineza kandi igatanga ibyishimo. Gufasha mu turimo duto dutoya tw'imuhira, uturimo two ku ishuri, gutizanya ibishoboka imuhira ndetse n'ahandi, nari ngiye gukabya ngo mvuge abo bana, abo bakiri batoya, ntakomere ku mavuta ye gusa, ntakomere ku gasabune ke gusa, ahubwo akibuka ko no muri uko gutizanya aba ari gukora, kandi yagiye ku nzira y'ubutagatifu, inzira yo gutanga cya cyanga cy'ubuzima n'uburyohe, maze utwo tuntu duto duto tukaba utugize ubukristu, udutanga uburyohe aho turi, uduha icyanga abakibuze, kuko bifasha umuryango w'Imana n'abagitaguza mu kwemera, ndavuga ngo ngubwo abakiri batoya. Abakuru tukibuka ingero nk'izi ngizi, Barinaba mutagatifu,
tukibuka aya magambo ya nyagasani Yesu Kristo agomba gucengera mu mitima yacu ngo dutange cyacanga cy'ubuzima kandi tukarinda abantu kubura icyerekezo. Ubu muri iki gihe hari ababuze icyerekezo cy'ubuzima bameze nk'ibyihebe rwose, mwihangane iryo jambo, bagakeka ko nta mpamvu yo kubaho kubera ingorane z'ubuzima, kugeza naho bifuza kwiyambura ubuzima cyangwa se bakabwambura abandi ubuzima bakabutesha agaciro. Umukristo rero ahora atanga uburyohe igihe ari kwitangira abo ashoboye kwitangira. Vuze gutya nibuka nubwo mwese mwitanga ku buryo butandukanye mu nzego zitandukanye mu mirimo itandukanye ari y'igihugu ari n'iya Kiliziya, kuko uvuze umuganga hari icyo umuntu ahita yumva. Hepfanga hari umubyeyi ufite umwana wamugaye, ashobora kuba harimo na trisomi, ku buryo naho agera mu bigo batamwakira, ntabwo afite ubushobozi bwinshi ndetse ni nabuke cyane, ariko umunezero n'ibyishimo afite byo gufata ako kana n'imikurire mu myaka 10 ariko gukura bitagaragara, agateruye avuga ati nzitangira iyo nguyu kugeza igihe nzavira ku buzima bwa hano ku isi mu byishimo mu bushobozi bwanjye, kuko Imana yamumpaye yari izi icyo yamumereye. Ntabwo mvuga ngo ni umusaraba wanjye, ahubwo n'ibyishimo byanjye, kuko mu kumwitangira mbona nta n'ikindi azamarira, nta kindi azamarira nagiye kuvuga ngo igihugu, ariko nkazirikana agaciro k'ubuzima. Amagambo y'uwo mubyeyi aratangaje rwose. Ibyo rero ni inzira y'ubutagatifu ikomeye cyane, ibyo abikora azirikana Yesu Kristo watwitangiye, Yesu Kristo wahaye agaciro ubuzima bwacu, Yesu Kristo uduha n'imbaraga zo kugenza gutyo, kuko tuzirikana ko dushobora kwitangira abo dushoboye, maze uburyohe bukagaragara no kuri abo ngabo, natwe tukabugira tubikesheje Yesu Kristo, tukagaragaza gutekana, gutekana muri twebwe, kuko tuzi ko turi abana b'Imana, nabo twitangira ari abana b'Imana. Ubwo buryohe ntabwo ari ikintu cyo mu mutwe gusa, bigira uko bigaragara mu buzima, bigira uko bigaragara mu bigenzereze ya buri munsi, ya buri kanya. Kandi ku isi byose twibuka ko ari nk'inzira ituganisha ku Mana, itujyana ku butagatifu, kugira ngo twibuke ko ingorane n'ububabare bidusukura. Wa mugani wa ya magambo ya Papa Yohani Paul wa kabiri yandika ibaruwa muri icyo gihe cy'imyaka ya za 80, Salvici Doloris, ko ubabare tubukesha mu by'ukuri umukiro, kandi turebeye kuri Kristo no muri icyo gihe cy'ububabare no muri icyo gihe cyo kwitanga. Yesu Kristo yavugaga umunyu azirikana ko Abayahudi ntabwo ari uburyohe gusa nk'uko nabivugaga, ahubwo Abayahudi hari igihe bavangaga umunyu n'ifumbire kugira ngo bijye mu butaka bitange uburumbuke. Ntabwo ari uburyohe bwo mu ifunguro gusa, ahubwo nuko gutanga uburumbuke kandi bucece ndetse munsi y'ubutaka, abantu bakabona ibitohagiye, nta kabuza zino ndabo ziri imbere uwabashyizemo ifumbire bakanazuhira kugira ngo tubone ibyo bitohagiye. Hari ibitagaragara ariko bitanga ubwo buzima, bitanga gutohagira, uko gutohagira. Abakristo rero bameze nk'uwo nguwo witanga. Nari ntanze urugero rw'uwo mubyeyi akomeza kugaragaza rwose urukundo, kandi urukundo akesha Yesu Kristo, kuko niwe rugero, niwe unamukomeza muri ubwo buzima butoroshye. Nyagasani aradusaba kwibutsa isi ko ubwo bubabare, ko ibintu byose bitarangirira hano ku isi, ku iherezo riri mu ikuzo, ikuzo n'ibyishimo bidutegereje.
bityo rero tugafasha n'abandi kubona ko ubuzima bwa hano ku isi budutegurira ibindi byishimo. Ntitugarukire ahanga, ntitugarukire mu gahinda, ntitugarukire mu mvune z'akazi, ntitugarukire mu byo umuntu ashobora kuvuga ati ibingibi se wayobamo maze ukarushaho kunezerwa. Nibyo nyagasani atunyuza no muri ibyo ngibyo, cyangwa se yemera ko tunyura muri ibyo ngibyo kugira ngo tugane iryo kuzo ridutegereje, kandi niwe rugero rwacu. Kristo rero yongeye kudusubiriramo icyo kimenyetso, icyo yigereranyo cy'umunyu ndetse n'urumuri, kugira ngo twibuke uko abakristo bagomba kubaho. Ahari umukristo rero hagombye kuba ibyishimo. Ndongera gutekereza no kuzirikana ibyishimo byo mu bijeye, nkumva rwose nanjye ngize ibyishimo, nkumva ndushijeho gukunda ubukristo, nkumva ndushijeho gukunda abakristo, kubera ko ubwo buzima butanga icyerekezo. Noneho umuntu akabona ko atabuze, atageze ahantu abura inzira yifunga, kuko aravuga ati nangaha ndakomeza kwambuka, na nyuma y'ibi ngibi ndakomeza kwambuka. Hirya hari urumuri, wa mugani wa Kiera Rubik igihe avuga ati niyo ndi kubona izuba ribuze kubera ibicu, nzirikana ko ibyo bicu nicyo kibunda bije, ariko urumuri rwo ruhari nta kabuza, kuko nyagasani Yesu Kristo yanyeretse ko ari we rumuri, kandi nanjye nkwiye kubera abandi urumuri. Bavandimwe rero, turibuka ko abanyarwanda bo hambere ariko no mu mico itandukanye, abanyarwanda bo hambere bagiraga icyo bita ifumba, ndetse mu mico itandukanye hari aho bita abatwaye ifumba, kugira ngo mu gihe cy'umwijima baze kugaragaza aho inzira iri, dore aho tugeze, dore aho turi, porte flambeau. Ni abantu batwaye iyo fumba. Abakristo rero bagomba kuba bameze nk'uwo muntu w'umunyarwanda wo hambere igihe ubungubu muri Kigali, kubera ko amatara ahari ntabwo wenda umuntu yabyumva cyane, ariko murumva bijya no mu yindi mico yose, umuntu utwaye urwo rumuri kandi umeze nk'urwo rumuri ubwarwo, icyo gihe aho ari aramurika, maze abantu bakarushaho kugira icyizere bati ntabwo turi twenyine, dore hari uturi imbere kandi aratwereka ikimenyetso cy'ubuzima. Maze ubonye iyo fumba akarushaho kwishima, bikerekana inzira. Abakristo berekana inzira y'aho tugana. Nahoze ndi kuvuga ngo ndababara cyane iyo numvise hari amadini ari kuvuga ngo umuntu yapfuye birarangiye, ntimuzagaruke no kuri ino, mva ibintu byo gusenga bababwiye ntabwo. Oh, mbega agahinda, mbega ibibazo, yaba ubuzima bwabo bugarukira ahangaha. Inzira y'ubukristo, abakristo rero ni nk'aho batanga inzira bakavuga ati burya ubuzima ntabwo burangirira hano ku isi, dore aho tugana dukurikiye nyagasani Yesu Kristo kandi turamusanga mu bwami bw'ijuru, ndetse n'amasengesho hano ku isi, ubumwe dufitanye ntabwo tubugira turi gusengera hano gusa, buranakomeza. Niyo umuntu yitabye Imana, hambere iyo banashinguraga hari igihe bagushinguraga aho wicaraga kugira ngo uzajye, n'igihe bari gusenga bakavuga ati uko tuzamuye iryo sengesho mu kiliziya, bagashingura mu kiliziya, bagashingura aho basengeraga bati uyu ni umukristo dufitanye ubumwe. Ubungubu wenda bigenewe abepiskopi gusa, n'abandi bantu bagize umumaro udasanzwe gushyingura mu kiliziya, kugira ngo twibuke ko ubwo bumwe butigera bukurwaho n'urupfu. Abakristo rero aho bari basa naho ari inzira ituma abantu bo ku isi, abari hano ku isi bavuga bati burya aba bantu batubereye urumuri, burya aba bantu barushaho kudushyiramo ibyishimo ndetse n'uburyohe. Ni koko wa muntu washidikanyaga hahantu hari hari umwijima, yafumba ituma kwa gushidikanya ahubwo gusimburwa cyangwa se habyutswa icyizere, bati dore turacyari kumwe. Bavandimwe, koko nyagasani aratwifuza, niyo waba ku buryo butagaragara bimeze nk'iyo fumbire tuba twavugaga yutu turabyo, niyo waba ku buryo butagaragara, komeza ube utanga ubwo burumbuke, utanga ibyo byishimo, utanga uwo munezero, kandi ubikesha ijambo w'Imana, ubikesha ijambo ry'Imana. Buri wese rero witangira ibito cyangwa se ibikomeye muri iki gihugu
cyangwa muri kiliziya nazirikane kandi yibuke ko abakristo bisunga uwo bemeye Yesu Kristo maze bagakwiza hose urukundo rw'Imana koko nitwagure imitima yacu maze ingabire z'Imana zinjire muri iyo mitima maze Yesu Kristo aduhe bwa buryo tugomba gutanga no muri gitambo cy'Ukaristiya tugiye kumuhabwa agiye gutaha muri twebwe ubwo buryohe bwiyengera atari bwo kururimi ahubwo buryohe busa naho busumbye ubwo ururimi maze nyagasani akomeze kutwifashisha nk'ibikoresho bitanga icyizere cy'ubuzima ese ni gute twatanga uburyohe bw'ubuzima n'ubw'ijuru kandi tukabura umuri ku nzira iganayo nuko turangamira nyagasani Yesu Kristo maze buri wese mu cyiciro cye nkuko navugaga bato n'abakuru twese twibuka ko nyagasani ashaka ko twitangira umuryango we ko twitangira abandi ibyo bintu birafasha bitanga uburyohe nk'uwo mu Kristo navugaga nk'uwo mubyeyi navugaga mwahawe ku buntu namwe nimutange ku buntu nyagasani Yesu nabane namwe.